marene w'abantu w'abakobwa bangana iki no kuvuga ngo uyu munsi uyu munsi kuwa kane singikora merekeza abakobwa bagiye mu rukiko merekeza abamama babanaga n'abagabo ariko kubera ikibazo cy'uburwayi bari bafite bwo kutagira amavangingo abagabo bakaba batari bara bakaba batari bakabiyumvamo uyu bagatandukana waba ugahinduka umuhuza yego uyu munsi iyo abo bantu ugarutse kongera kubahuza hanyuma ukanabafasha kiriya kibazo kigakemuka nta bindi no guhita bajya mu rukiko kwandikwa ubwo no kuvuga ngo nukwirwa nibera abamarene yego no kuvuga ngo rero nyiransibura ahantu iryo zina ryaturutse no kuvuga ngo ubundi muri makeya muri rusange nyiransibura ibivuga umugore ugira amazi menshi cyangwa se umugore unyara cyane aha yego no kuvuga ngo rero no kuvuga ngo icyo biba bishatse kuvuga gutsibura ugabo nyine niba tsibuye ari ahantu biziranyanyagira yego uretse ko Yes yes mumeze mute mumeze fresh nizere neza ko mukomeye reka nongere mba ikaze ni ku Mazi TV reka mbasuhuze mwese reka duhe ikaze abayisilamu tabwira ngo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kandi dusuhuze abadivantiste w'umunsi wa karindwi tabwira ngo maranata ndetse namwe musenga na aba twatwibajya abakristo muri kiliziya katolike Kristo Yesu akuzwe namwe mwese musenga ku kimwereka amabwire ngo Yesu nashimwe ni umuhungu w'abanyarwanda wa wundi utera naterwe wa wundi utsinda natsindwe umuhungu wishimirwa n'abantu ndetse akishimirwa n'Imana amen na wundi ni Didion agenda uko imbaraga ze zingana amen uyu munsi wa none dufite byishimo byuzuye umutima turanezerewe cyane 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 turi kumwe n'umubyeyi ni anti ni byose kuri twebwe tumuhaye ikazi murakoze cyane murakoze cyane anti umwaka mushya umwaka musha muhire namwe umwaka musha muhire ndabaramukije ahari nshobora kuba nje mu bantu bakarindwe cyangwa ba munani kubera kuri anti w'abantu benshi ni habura hari nk'abakubwe umwaka mushya ngo ugitangira ariko ngiye none mbaye wa karindwe cyangwa wa munani ubaye wa gatatu nuwa gatatu bayo gatatu nyifurije umwaka mushya muhire nanjye nkwifurije abanyarwanda bose muri rusange nabo hanze y'igihugu umwaka mushya muhire umeze ute ndaho ndamahoro ndashima imana mfite umunezero mwinshi cyane mu mutima kuko abadamu bose twahuye muri uyu mwaka 95% barakize yego none uretse n'ibyo twebwe ikintu kidushimishije nyuma y'igihe kinini tutakubona ku mazi yego bitewe n'izindi gahunda wari urimo twebwe twahe tuzi ariko kuri uyu munsi wa none ndizera neza yuko comment zirabanyisha uzi comment zihari hari comment abantu barambuze abantu bayobewe nagiye harabazi ko narangije gufata indege nagiye mu mahanga ariko nabaturisha ndahari ariko waranabyibushye cyane ntabwo amakanza akinkwira dore nitaburiya ntikinkwira abantu baragusuye ababyeyi baragusura abakobwa bagwa ama gift baravuga ati anti wacu anti wacu anti yabaye anti ndashima imana meze neza n'amahoro anti yabaye anti natangiye ndi anti w'abamama nkurikizaho kuba anti w'abapapa none uyu munsi nabaye anti w'imiryango ndetse nagize famiye ngari muri rusange nandi urabona ko nabyibushye nabaye umumama munini nabonye nabo basore n'abana bawe bamaze gukura noneho barakuze babaye abagabo nabo bazaba baganga hari umva barakuze babaye abagabo umukuru nta banga arimo kwiga nawe biheranye n'ikiganga ariko mirutse kuza mu misi yashize n'ibyo arimo kwiga rwose ari kwiga ubuganga arimo ari kwiga section yitwa electronique ariko akaba electronique ubwoko bw'ibyo ari gukora azajya akora ibyuma byo kwa muganga urumva nawe ni muganga electronique aha tumwifuje kujya Faisal cyangwa Save mu Rwanda cyane rwose ya no kuvuga ngo merutse kuza haha ndi wakoreraga yego nza nihuta mvuga ngiye kwisuriza anti numva mfite amashagaga menshi anti w'abamama anti w'abamama ndo nakiri anti w'abamama gusa abo ni anti w'imiryango uwo iwe wese ni anti w'imiryango mageze nsanga reka da baramwa ngo anti yaragutse yagiye mu nzu nini mu muryango munini muri etage nini
Yego. Nabyo numva mbishimiye Imana. Nari imutse nago ngikorera andi munsi ya Simba kuko abakriye cyangwa sabarwayi babaye benshi hanyuma icyumba kiba gitoya kuko nakoreraga muri chambre irimo ibyumba bibiri rero byabaye ngombwa tubona ni hatoya ubu ngo munarimutse nagiye hirya gatoya urabona utambitse muri Mateusi munsi gato y'umusigiti umuntu uje kundeba ahagarara kuri ka gastasiyo kadatwikiriye hanyuma nkorera muri etage iri hakurya isakaje amategura umana kusanga ujya kwa rubangura nuko mbese navuga ngo anti reka tujye twinjira mu kiganiro ubu ngubu ikibazo cyambe ngiye gukubaza kintera amatsiko maranye igihe kinini ibi bintu bimazemo igihe kinini cyane simbishidikanyaho mbere yo kuba anti ikibazo ngiye kukubaza wabaye marene w'abantu w'abakobwa bangana iki ni ukuvuga ngo uyu munsi kuwa kane singikora merekeza abakobwa bagiye mu rukiko merekeza abamama babanaga n'abagabo ariko kubera ikibazo cy'uburwayi bari bafite bwo kutagira amavangingo abagabo bakaba batari bakabiyumvamo uyu munsi bagatandukana waba ugahinduka umuhuza yego uyu munsi iyo abo bantu ugarutse kongera kubahuza hanyuma ukanabafasha kiriya kibazo kigakemuka nta bindi no guhita bajya mu rukiko kwandikwa ubwo no kuvuga ngo nukwirwa nibera abamarene kwa gatandatu sinkora kwa kane sinkora kubera kujya kuba abamarene no kuvuga ngo rero ni ibintu byo gushimira Imana iryo naryo ni ishimwe rikomeye kuko namaze kuba anti w'imiryango anti w'abantu benshi yego dore ikindi kintu cya mbere nagushimiye ni umunsi wa mbere twakoranaga ikiganiro bavuga ati ja dutuza imiti siyo magaciro icyo magaciro ni imbaraga zo gusenga nokuri imana igakoresha ya miti ikavura indwara zanze gukira kandi iyo miti ngigikuraho na za karande umva nshimi imana yarankigikiye imana yabanye nanjye imana yabaye mu ruhande rwanjye nukuri nta muntu numwe nahaye umuti muri uyu mwaka utarakize nshimye imana rero ko yabaye mu ruhande rwanjye ikaba mu ruhande rw'imiryango yari irimo isenyuka uyu munsi bakaba bameze neza anti njye ubwanjye mfite ibihamya by'imiryango ibiri imaze gusubirana none nge nyuma y'ibyo bihamya by'imiryango ibiri yasubiranye yaratandukanijwe n'iki yego na bya byishimo byo mu cyumba byo mu buriri byo mu gitanda eh ni mu gitanda buriya hari umumama werutse kumubwira ngo ati mva jado ubwiza ukuri imiceri nta kintu yari imariye birumvikana amafiriti ibintu byo mu amabaze nacyo yari amariye imodoka nacyo zari zimariye yego nuko tari ku mugabo wanjye umusegeraga anti anti nahise mufata nk'umubyeyi ni mabukwe ni byose nukuri iyo miryango ibiri warayihuje muri kano kanya bafite ibyishimo barabanye babanye neza bameze neza noneho ubwawe ndabizi mfite n'andi ma voice note menshi noneho wowe nyibwira imiryango maze guhuza kuko ndabizi ko ari myinshi mana yanjye ni myinshi iryo nihurizo kuri anti kubera ko muri uyu mwaka abantu navuye imiryango nahuje abantu nunze n'abantu benshi nanjye ntibuka umubare ariko by'umwihariko hari abantu bari Musanze aha za Musanze hari abantu bari Musanze barindwi umudamu ni umwarimu kazi ntabwo bavuga amazina ariko nimvuga gutyo nabo bari bukomeye hagati hari n'umusoro hari n'umugabo ukora muri Equity umudamu ni umwarimu kazi nanjye uwo mugabo ntabwo muri Equity bubaretse ko ndamuvuze Equity ni nyinshi Musanze umudamu n'umwarimu kazi umugabo ni umuganga bari bamaze imyaka itandatu batandukanye ariko mu by'ukuri ni ukuvuga ngo umudamu ni we wampaye nimero z'umugabo arambwira ati ndakwinginze hamagara uyu mugabo umubwire ko bishoboka ko imiti ihari umubwire ko bishoboka ko umuntu ari mu kagatare kumwe babita ayo mazina ateye isoni ateye n'agahinda ko bijya bihinduka umuntu wari mu kagatare akabanyiransibura ati ndakwinginze yampaye nimero z'umugabo ndamuhamagara tukiri kuri iryo zina nyiransibura risobanura iki ndaje naramuhamagaye ndamuvugisha ndangije kumuvugisha aranyemerera ndabahuza ndabaganiriza ndababwira nimba nta kindi kintu mupfa mu rugo rwanyu
nimba nta zindi ngeso zidasanzwe zishaka gutuma umugore n'umugabo batandukana akaba ari ikibazo cy'amazi mu buriri. Ndababwira ngiye ndi hano nk'igisubizo kuko hari kimana yambwiye, hari kimana yavuganye nanjye, hari kimana yambwiye ku miryango. Nimba ari cyo ngicyo gusa. Musubirane. Mereze umudamu muti ibintu biragenda neza. Ariko ndashima Imana ko ibintu byagenze neza. Uyu munsi bari amahoro. Buri gitondo barabyuka banyandikira ati mama wanjye ntukiri na anti uri mama wanjye ati kuko wankore ibyo mama atari gukora wankore ibyo mama atakoze kandi naramubwiye ikibazo twari dufite ubwo rero ndashima Imana ibintu bimeze neza no kuvuga ngo rero warumbajije ngo nyira nsibura koko sinda kubaza ibibazo nyine cyangwa icyo nagasampa noneho comment nago ndi buzikire Oya ni ngombwa impamvu anti baravuga ngo nimba ubwejuje ibibwana yego uvuga n'amazina yabyo uvuga n'amazina yabyo yego no kuvuga ngo rero nyiransibura ahantu iryo zina ryaturutse no kuvuga ngo ubundi muri makeya muri rusange nyiransibura ibivuga umugore ugira amazi menshi cyangwa se umugore unyara cyane aha yego no kuvuga ngo rero no kuvuga ngo icyo biba bishatse kuvuga gutsibura ugabo nyine niba tsibuye ari ahantu bizibira nyanyagira yego uretse ko hari abasore bamaye comment narazibonye bamwe ngo icyo kintu nzagisobanuze neza ngo mbabaze nuko babigenza ndaza kuza kubikubaza urabyihanganira uretse ko nyine nyiransibura ngo yari umudamu sinzi ibyerekezo yaratiyemo niba ari ubu ni ukuvuga ngo ni amateka y'umudamu ni amateka y'umudamu umuntu washatse umudamu hari yarahiriwe mu bice by'iburengerazuba noneho rero umugabo yaramutsiburaga ngo akagira ibizi byinshi cyane ibizi bikamanuka bigahorera umusozi wose bigeraho biza guca niba ari umuvu ni umuvu niki umuferege cyangwa se umuvu kuri uwo musozi nyine uwo musozi bahita bawitirira nyiransibura akosaye amateka yabayeho nanjye niko nabyumvise ariko nyine mu mateka iyo ubaririje cyane nuko nguko bagusobanurira yari umugore wagiraga amazi menshi noneho rero urabona twebwe ubu dufite inzu nziza zikomeye mu by'ukuri zitapfa kumerwa n'ibyari byo byose ariko kera babaga mu nzu za nyakatsi ndetse ku mpande zitanubakiye neza baragiye bashinga ibintu by'ibiti bagasesekamo ibyatsi kuburyo amazi gusohokana kugira ngo bigoye kuburyo kuba umugabo n'umugore bari gutsibagurana amazi gusohoka byari ibintu byoroshye cyane n'ubundi turagaruka kuri icyo kintu cy'amazi turaza kuza kukigarukaho byari ibintu byoroshye cyane akaba yamanuka agahoreraga agacumuvu nawe wajuje kubacira imivu naho rero iterambere ryaraje abadamu basigaye bafite udusimiri kwire basasa basigaye bafite amatapi ariko umugore nyiransibura ubundi ntibibuza ko iyo tapi amazi ayirenga agakomeza no kumakara akagenda hanze ndibuka baracyahari icyo kibazo cyo ndakikubaza kuko mfite byinshi byo kukubaza kuri icyo kibazo cyane cyane ku kintu cyitwa amazi cyangwa se amavangingo ariko se nanone ndibuka tuganira bwa mbere yego twaganiriye ku kintu cyatumye winjira muri ibi bintu byo kuvura kugeza aho izina anti rije kubera abantu wagiye uvura yaba abakobwa cyangwa abapapa cyangwa se ababyeyi abantu wagiye ufasha kubafasha no kubavura kuko utabavura niba ari gufashwa mu by'ukuri wambwiye yuko ibi bintu wabyinjiyemo ukabyinjira muri ku ijambo ryitwa nza yego Nzayimana yaravuze ngo nzakugirira neza imaze kuvuga ngo nzakugirira neza yakubwiye ati hari ibanga ngiye kuguhishurira ritandukanye n'andi mabanga nukuri Imana igukora ku maso ikwereka ibimera bizafasha abantu njyewe ngendera kuri Nzayimana iyo ni nza niyo mpamvu mba mfite ibyiringiro ariko se nanone Nzayimana ko ajyazamo ijambo rivuga ngo nzaguhondara nzaguhonda nayigiza njyewe ntabwo ariko yambwiye ubwo harabizahonda ariko njyewe ntabwo ariko yambwiye mu by'ukuri kuko nzakugirira neza kandi yabikoze neza nzatabara abantu bikunyuzeho nzarengera abagore nzarengera abagabo njyewe ni nzazi zica ku byiza gusa neza zazindi zihuza n'ibibazo abantu bafite yego ni ukuri nizo aha mu byo yaguhishuriye bimwe mu bimero
ushobora kutabona mu Rwanda reka ngombwa kwambuka ukajya Uganda yego hari ibyo yagwishuriye biba ngombwa kujya Tanzania hari nibyo yagwishuriye ubikura hano mu Rwanda yego nukuvuga ngo iryo banga abandi nibarize nukuvuga ngo uyu munsi cyane cyane uyu munsi hano hari imiti dukoresha ni Tanzania nukuvuga ngo rero Imana ikimara kubimpishurira cyangwa se kubimbwira habayeho nyine gukora urugendo shuri nanjye njya kureba ibyo byatsinze ushora amafaranga yawe urahajya ibyo bimera nshora amafaranga yanjye ariko ntabwo yari menshi buriya yari amatike ahasigaye nkegera abantu batuye ku musozi runaka aba bazaye ibyatsi ibi nibi nabikurahe bagahita bandangira bati ku musozi uyu n'uyu no habi byatsi ibi nibi ukaterenga Dar es Salaam ukata wambuka za Masisi hakurya kure yego nokuvuga ngo urugendo ntago rwari rworoshye ariko ndashima Imana ko byaje kugenda neza nokuvuga ngo icyabayeho nubwo gusa abantu ntabasobanurira cyangwa se ntabayishurira ibanga ry'uko mbikoresha ariko byabaye ngombwa ko imiti nyitangaza kugira ngo abandi bamfashe kuyisarura iyo miti iva mu bimera kugira ngo abandi bamfashe kuyisarura nkababwira nti nk'urugero nimba mugende nimba ari icyatsi runaka nshaka nk'umushyigura n'urugero nkegera abantu bo muri ako gace nkabwira ati ibyatsi byitwa umushyigura murabizi bakabikurangira bati turabizi njyewe nari mbizi ariko ntazaho nabikura nkabegera nkabwira ati ibyatsi byitwa umushyigura murabizi bati biba mu ishyamba runaka hanaha urumva njyewe ntago nagombaga kujya kwirirwa niruka nka mu mashyamba waravunitse nyabwo sinanahazi yahoza Tanzania ntago mazi ariko nakoreshaga abantu babizi nkabwira mugende mubinzanire bakagenda bakabinzanira nkareba ari byo nkabwira mujye mugenda mu nshakira ibyatsi bimeze gutya binzanire njye mbaha amafaranga nuko ngo uko byagenze nuko natangiye akazi hanyuma bakabinshakira bakabinzanira hanyuma tukabitegura neza dufite aho kubitegurira heza tukabitegura neza noneho bya byatsi byacu tukabijyana ku isoko tugatangira kubihereza ababyeyi icyo rero nshimira Imana gikuru gikomeye kurenza ibindi nk'abadamu bafite ikibazo cy'amavangingo mu byukuri imiti yacu nimba yifashe kuwa mbere ubwo ni kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane igisubizo kikaboneka igisubizo kirahita kiboneka nuko nguko bimeze nta bindi bintu byinshi nta gutegereza ngazanywa imiti cyumweru oya mu byukuri kire imara iminsi irindwi ariko mu minsi itatu ibarangije gutanga igisubizo nuko urinda umugabo wo kubihamya kandi nabandi bantu benshi cyane nahaye imiti ndabinginze abantu bazashobora bagashira ubwoba banyemerera bakazaza kumpamiriza bahaye ikaze na karibu rero abantu nahaye imiti bakamera neza njye naguciye mu ijambo yego ngo mubyeyi wanjye kandi nubaha reka ngusaba imbabazi imbabazi njye kugusaba n'iziki nuko ntabwo nize mbere ntabwo nizeraga ibyo wakoraga byatumye nza kuza kwegera umwe mu baganga bakomeye cyane nabo bavurisha imiti ya gakondo no muri iki gihugu namubaza ni anti uramuzi arambwira ati njyewe kujya ngo ninjire muri ibi bintu anti niwe muntu wanyeretse inzira mu by'ukuri navuga ngo ibyo wakoze ahubwo ikintu nabwira abantu nibegera umuntu wayishuriwe n'Imana ni ukuvuga ngo umuvuzi wese wa gakondo wemewe muri iki gihugu wambaza wasanga nzi arakuza kubera ko tuba dufite ihuriro ry'abavuzi gakondo tuba dufite urugaga duhuriramo rero umuvuzi wese wageraho ukamubaza uti umuvuzi witwa Anti Josephine ahita akubwira ati uwo mumama akorera muri Nyarugenge hariya mu mujyi ati yandi inzu niyo ntazi ariko akorera muri Nyarugenge kuko iyo twagiye mu nama muniho muhurira presenta tukivuga avuga nturuka muri Nyarugenge mu murenge uyu n'uyu mu kagara kanaka niho nkorera niho adresse yangiri turaziranye rero bivuga ngo bibaye ngombwa ukajya no hanze y'igihugu barakuzi hoya barakuzi umva baranze wageze amerika urambuka azi urambuka uyu munsi ariko wabaye umustari mu bintu bizima ni uvuga ngo akakaje hit yarakugoye ni uvuga ngo akakaje nuko njye we ndi umuma mukuzi
iyo mba ndi babana cyangwa se nkaba babandi bashaka kujya mu mavideo babandi bashaka babandi mbese bashaka kujya gutembera babana gushira ku byapa eh bashaka kujya gutembera mahanga bashaka kujya ku byapa akakanya nago mba nkiri kuri ubu butaka kuko bari America barambira bati ngwino ngwino uvurire hano nkabwa ati no mu Rwanda haracyabarwa ibintu yavuze ko zakuzamura imana nahita zakugeza ibyo yararimbiye kandi ahugeze nawe kandi none ngo ikintu cimi imana kandi ahigeje gikora nuko ibyo ukora nuko ibyo ukora ibihe ibiherekeresha imbaraga zayo bikata biva mu nzira nakuvuga ngo uhaye umuntu gukwezi ingabiri niba mudama afashe imiti imvura ikayitigwa imvura iragwa umva imvura ihitigwa ihitigwa bakareka ariko